Nzerekana nje musuze kuri umunsi mwizima ari bajanye twishime tunezerwe ni Blaze alongside Jacobin ndetse na DJ Koroming bisanzwe iteka ryose na Jim ndetse ni The Play Show anga reka mbwira ka musuko kwa kabiri ariko it's a special day Jacobin kwa kabiri abantu bari kubona ku isura bwa mbere na mbere isihinduka niba utazi gusoma eh chama aha Karim asanzana Eh Karibu hari muvandimwe hari ku ruhande nawe dufite ari tuzaniye rino banga ry'uno munsi cyatsi kinshi cyane hazamo n'umutuka ariko ni ibintu nabonye nge byanditseho blog ariko nadusobanurire mukuru wanje niki kikugenza kuri uno mugoro yewe nitwa Gaga yewe marketing w'ishinyobwa nabazaniye ikinyobwa cyiza cyane kiva Poland inzoga nziza igendanye n'igihe tugezemo tapisa inzoga rero mubona hano ibagenza urugendo rero cyane kugira ngo tubashe guha abanyarwanda product nziza ya inzoga nziza cyane kabisa noneho Bruce Melody rero waraza hano kumara iki kari nacyo nahoze inzoga nziza Melody asigaye yenga ibintu bimeze cyane nsigaye zivana Poland azigeza mu Rwanda cyama mari ntabwo nyenga ariko mfasha abenzi kubigeza ku banyarwanda yes ni njye brand ambassador w'ikinyobwa cyitwa Brock ni ikinyobwa cyiza cyane kugira ngo abasanzwe bakurikira bo bizi ni ukuvuga ngo nkora kuwamamaza iki kinyobwa kugira ngo abantu babashe kugisobanukirwa kurushaho ndetse no kukigerageza niba utaranywaho nawe wayitugira vuba ahantu herereye ukagishaka ko kiri mu Rwanda hose ikindi kintu reka mfateho gato mbera ni ukuvuga ngo amenyo yacu ni ikintu cy'ingirakamaro cyane muzika abantu bafungura ngo abantu rero bakoze iki kinyobwa ni abahanga cyane ibi ntibigisaba amenyo cyangwa imfunguzo ngo urufunguzo rwawe ukicwa n'icyaha ni gutya wabibonye n'intoki zawe ushobora gufungura use korombe yafunguye ngo yangarebera ibintu mero gakoze yabishobora ibintu nje biraza gutuma ku byo bavuze ahantu gituruka uburyo bikoze nyine harimo akiryo kenshi cyane najya ngo mbabaze ku biciro dusanzwe tuzi inzoga ni beers mu Rwanda kandi nyine dupfunduza amenyo ziri ku biciro nyine abanyarwanda bamaze uca kwihanurira kuko bihagaze gute no dufite kanetse ino kanetse ni 500 kanetse ni singizi iri muri kanetse ni 500 ml iyi ngiyi igura ibihumbi bibiri wayigura ibihumbi bibiri noneho iyi akaba ari 1500 ariko ifite potable ugiye gucukura rigendana ntabwo ari bya bindi bavuga ngo ngo kose iyo bishyiho yawe ngo urasigaye icupa iki kibazo rwose icyamamare cyarakigizwe kumva gusigaye icupa byagiye urasigaye kose iyo urayigendana kandi igiciro kiri normal ntabwo ari igiciro cyo hejuru cyatuma dukanga abakiriya bacu Gaga uravuze ngo iyi nzoga iva Poland ariko se kuzimuki ko tuzi hano izindi nzoga ziri mu Rwanda zitandukanye cyangwa se byeri niko tuzita hano iwacu icyo gisubizanye n'ikindi nasomyeho kikancangamo gake nangiza amahirwe ndamubona usoma neza urasanga ino nzoga yanditseho ngo premium itandukaniye he na Lager cyangwa n'izindi biya zisanzwe so hano kuri kino kintu cya premium ubundi premium buriya inzoga zigira ama stages hari inzoga biri premium hakaba biri medium hakaba n'indi biroko ibyo byo nari nzi ko umuntu abizi ntabwo turi abanywi cyane inzoga iri standard iba nyine iri premium iri standard ya nzoga iri classic abyite gutyo ku buryo wajya ahantu hose ku isi wayibona iyo nzoga iri over the world ino ni za nzoga ziri medium usanga nyine ari za zindi wenda n'urugero singiye kuvuga izindi ziri hamwe na hano aho bajya ntuzibona ahantu premium nyine nk'urugero wenda za nzoga mujye mubona bamamaza muri Champions League ziba ari za zindi tutari buvuge amazina aho nazo n'abanye zisi icyatsi bana buna ntabwo ni nde wiganye undi hagati yanyu nabo urabona
buriya yo ugiye gukora ikintu urabanza ukareba neza abakiriya cyangwa se se abakiriya kino kintu bazagikunda so icyo kitekerezo rero ni kuvuga ngo iyi nzoga yacu ntabwo turirwa ngo tura competitinga n'izindi nzoga oya karite irivugira ariko narasubiza ikibazo ikoze muki iyi nzoga rero ni cyiza cyane hari sukari bamo nibyo twagiye uburyo ikozemo iyi nzoga abantu bagira ikibazo cya za diabete kare ni ukwica kanyota kandi urabizi ko abantu b'abadiabetika bagira ikibazo cy'inzoga zirimo sukari iyi ngiyi rero telaga inzoga nziza nta masukari ntaki unatestinzeho urumva ko nta bintu by'amasukari wumva mu kanwa so ni inzoga imeze neza vraiment nta kibazo kabisa byinshi biri buze gutuma nibaza ese ko muje muri nyine cyo nakwita block team ariko si ubu kugeza ubu izi biye twizere ko mu Rwanda tugiye kuzibona bitari bya bindi byo kuvuga ngo njyewe bise no kunya niguraga karito nka shiri wanjye mu mezi atatu nkaba ndayibuze kuvuga iki cyo mwunganira ubundi iki cyo kunywa ndakinywa mu buzima busanzwe abantu buriya tujya duhurira ahantu rimwe na rimwe nagiye kumera neza barabizi bajya bakambonana dutangira gukorana n'abo bagabo ntabwo zari zihari nyinshi ku buryo nanjye byanyuraga ikibazo banamamaza ikintu ariko kidahari njye ntabwo nayiburaga ariko abandi bantu ugasanga bari kumwira ngo igisenyi twayibuze kibuye nayo yari ariko uyu munsi ahantu hose mu gihugu aho wakandagira ariho hose ugasaba iki cyo kunywa wakibona ndi umugabo wo guhamya ibyo kabisa icya kabiri mwabyumvise ko ari inzoga iri premium cyangwa se ikinyobwa kiri ku rwego rwiza rwo hejuru ni ukuvuga iki kinyobwa twese tugiye kujya tunywa ni cyo nywa nanjye ubwanjye icya kabiri ni cyo ku rwego rwo hejuru kabisa icyamamare somaho ubanza ariko wica akanyota hari ikibazo ndahita mbikora urumva akantu kagura 2500 ntabwo bakanywa baya ukamufite gahunda nakanywa wafashe umwanya ukamubwira ngo ngiye kumera neza tumwe mu rugero alright nakubwiye ngo uno munsi ni special night turi kumwe na Bruce Melody ndetse turi kumwe na Gaga kuva muri Brock ahangaha ni muri The Play Show ariko mbere yuko dukomeza reka tubanze turebe kwanza ino advert publicity yabo imeze gute harimo banda bo bastar ni bande kugira ngo turusheho nyine kubona ibyo turi kubabwira uno mugoroba ngo bimeze gute turanafata n'abantu babiri kuri telefone babiri babanza batubwira ukuntu Brock bayizi niba batayizi umuntu azahura na Melody abantu mujya muhura uzajya ubabaza ikibazo bakubite n'aka kantu hano hari udupfukamunwa ikindi mfite n'ibyo kunywa bihagije ushobora guhurira ahantu waramutse bimere neza akakubaza ikibazo kuri buroke wakimubita neza akakubita agapfukamunwa cyangwa n'agakarito nawe ugataha agakora shoti cyangwa agataha kabisa alright reka tubanze turebe publicite gatoya kugira ngo abanyarwanda bamenye ngo ni iki kuri BTM dufite kuri uno mugoroba dore ko urebe ugasanga ni ibyishimo ni ukuva mu bwiza tujya mu bundi Trésor Brock Fillet alright ni inzoga nziza idatera hangover abantu bajya bagira ibibazo yarayanyweye tubye mu icumi hariya ugasanga ariko n'abantu barengeje imyaka 18 ntabwo ari abanyarwanda bose cyangwa se b'abana bakiri mu mashuri tuba tuvuga abantu bakuze bemerewe kunywa nyine kwica akanyota bakoresheje alcohol ibi ngibi hari igihe ubyuka ukumva umeze nabi ariko ino nzoga ngo ntitera hangover ngo kubera hangover ibi bintu warabitestinze nta hangover igihe ngenda kanywa kandi nkanywa nkanywa mfite umwanya ntabwo nkwa gake iyo nkanywe rero ntabwo mbyukana ibintu by'iminaniro amavunane cyane cyane ngiye mugira akazi kenshi ndanagacapa umunyakazi urumva iyo mbyutse mfite hangover umunsi wanjye ugenda nabi rero umuntu ugira hangover ikakubuza imirimo cyangwa se ikakubuza kujya muri gahunda zitandukanye iyo ufashe akaburoke ewa ni by'ukuri mu gihe kabisa
Ubu kugeza ubu twabonye ko mufite kanete zifunze mu ishashi ngira ngo za Jehari arenye niba ntibeshye ariko hari na macupa nyine mufite ari ya yangaya ariko se nakwibaza ngo biba bigura gute ushaka kugura kwa kundi kurangura cyangwa se umuntu yanazikura hehe ushaka nk'amakarita abiri ushaka izo kanete wenda zirenze 10 ari ryo jano muri alimentation kanayibura muri alimentation kabura miyo rock mu cyangwa se ubia yanyu ubu kugeza ubu ni hehe abantu bazisanga ese ibiciro bihagaze gute igiciro ku isoko ikarito ya yisingiza mu macupa ni 2028 nicyo giciro kiri fixe atagira ahantu muzabona ngo 30 oya ni 2028 aka rero ko muri canet kagura 2033 2033 ziba ziri mari zingahe ari 2024 I'm going to go to the city. Ngomba kwisap gusaprainga ahantu zo makazi ahantu hamwe na hamwe kitacyaje ntabwo navuga ngo hose cyarahageze ariko ahesha sho cyarahageze kandi ufite na target yuko tugomba kugicengeza no mutubutike twa karese twatundi twahase eh nizo nzira turimo sunas nk'abakunzi bawe babategereje kumenya ngo kopi yayikoze kurangahe iyi advert ihagaze gute ni brand ambassador si ibintu biba byoroshye tuzi ba Thierry Ali bari kuri za nzoga nyine zo muri Champions League uyu munsi Bruce Melody afite Brock iva Poland ariko iri mu Rwanda bihagaze gute financially kumufunga ariko njyewe n'amatsiko wasinye imyaka ingahe se ubu mu mezi atandatu nugiye kutuva kutubwira ko utakiri brand ambassador bimeze gute ku mpande zo Jamakash, what you could eat in the other way. You know, Mu cyumweru gikurikira kigiye kuza. Nuvuga ngo havuye iki cyumweru kigiye kuza igikurikiraho iki twakirangiye cyumweru kirangiza kiri kuwa mbere. Iki ntago gitangiye we yakirangije. Icyo mara kirangije iki nagisimbutse. Ubwo ndi kuvuga kuri kino kigiye kuza duhere kuwa mbere. None guhera ku wundi wa mbere birashoboka kuko nibwo amashusho twayakoreye muri Tanzania. Arimo gutunganywa kugira ngo rero atazamo gukererwa cyane kugena haya abantu ni umwanya munini wo gusohora igihangano gusa indirimbo ni moto nkuko bisanzwe nyine ni single nta wundi muntu turi kumwe hit after hit yebwo ni ukwitegereza ariko Bruce Melody bawumva gute 2020 uyifata gute umwaka wa 2020 abenshi barakubiswe ubu yumva ute Kubate kuzayivuga gute ngo 2020 yari imeze gutya. Ko bahenza pye turi COVID. Ari umugani baca mu rurimi rumwe rwo muri South Africa ntazi izina. Uvuga ngo umuntu ni muntu wa bantu. Nuvuga ngo umuntu ni umuntu w'abantu. Uko
ngende umuntu w'abantu ibibazo byose abantu bagize nange byangize ingaruka nifatanyije n'abantu bose bakuwe ku kazi n'ibihe twanyuzemo cyangwa tukindi kunyuramo gusa nanone bashyiramo imbaraga ko ntago ari cyo gihe cya danje tunyuzemo nk'abanyarwanda by'umwihariko hagiye habaho ibindi bintu bigoye cyane kurusha iki mu by'ukuri ku ruhande rwanjye ngiye kwifata nk'umuntu ku giti cyanjye nkavuga ngo uyu mwaka ndawufata gute nawufata nk'umwaka utaragenze uko nawutekerezaga kuko nawupangiraga ibirenze ibi ariko kubw'ubushake bw'Imana nuko tugenerwa kubaho nabayeho nyine muri ubu buzima turi kubaho nonaha umbajije icyo kibazo nk'umuntu uziko uyu mwaka wampiri niko twe tubibona oya ntabwo ariko byagenze kuko umushinga wanjye wari mugari mugari kandi byapfuye ni byinshi nubwo wenda hari ibyagiye bigaragara ko byanyuzemo ariko hari ibyapfuye byinshi ibanze iyo birenga ibi alright reka twikomereze hari umugabo dufite hano muri block uyu nguyu akaba nyine ari gaga gaga ubu uyu munsi tujye kwakira abantu babiri kuri telefoni ngira ngo Trezor adufashe mu kubanga bw'ibyuma kugira abantu batubwire ese Brock abamaze kuyimbura nyine bayacitse hari abayisogongeye ngo batubwire hari abantu bamaze kumwoba kumva kugira ngo bamare n'abandi amatsiko gaga wenda tukiri naho ngaho mu gihe telefoni igiye kuza ariko uyu mwanya umuntu wahamagara ushobora kumuha icyo kunywa birashoboka urabona burya abanyarwanda abanyarwanda n'abantu bari very smart buriya umunyarwanda umenyereje ikintu giturutse hanze warangiza kuvuga ngo ugiye kugikorera inaha ubugabanyije abakiriya bawe baragenda kubera icyo bavuga ati wenda agiye kugipirata wenda za product zivangavanzemo ntazo azashyiramo hari izo atazashyiramo tugiye kubapiratira oya twebwe ntabwo tuzatekereza ikintu cyo gukorera inzoga yacu hano zizakomeza zive hariya bakomeze bumve ya karite nyine bakeneye abantu Okay, tukira aho ngaho ubuze mu byo gukorera mu Rwanda akagapfukamunwa mfite kandi so made in Rwanda. Yes. Kiri so boka. Ko akapita iki? Boka ni ariko mu imbere ndabona boka yo. Kandi na ka block. No boka niyo ikora anuma mask. Okay. So none twabaye ikiraka nyine ugabwa mu. Right, reka tuvu mu. Okay, ni ikiraka ntago ari wa telefone gusa. Bice TV. Alo. Ah, uyu muntu ndumva akijyamye wari uci kudusobanura ku mwana. Awe abonye boka agira ngo abifitanye isano na block. Ni mbere kandi so. Ariko nyine nuko nkuko waho umuntu wa boka ni mu kwa plan TV uyu munsi wende izane tanga invitation z'abantu bari buze kwishima nyine mu birori bya block ariko inyuma kariho BTM TV kuri invitation bimbere mu block turagurisha ibintu byumvika ya utungutu ntabwo twebwe tuzatugisha cyangwa tutaha halo halo yes yes wapitanu yere he hello ndakumva wapitande eh niko ibimbere tukitiro Yes, Yves. Hey, you got me ready to do. Hey, block crazy. Hey, what? You know, I'm going to talk about it. Hey, wait a minute. Nura, I'm not seeing what you want. I'm going to talk about it. I'm going to talk about it. You want to talk about it? I'm going to talk about Mubaza kandi gato kugira ngo muremere ariko muzuze mbuzwe ndabemera cyane yarakoze umwaka kabisa asana tugiye kugutwika akabazo rero nugasubiza tukuremera agacupa yimanukiye akabazo kari simple broke yo muri kanete igura amafaranga angahe bina bukopeza da iyi ngiye igura amafaranga ngahe broke yo muri kanete iyi broke yo muri kanete twavuze ko igura amafaranga ngahe ko twarivugiye hano
wanje. Ah, uraraburije umusaza. Ubitikiye. Okay, ikarito bas, ikarito. Ya broke, ibirimo broke zinga. Imanukira rero turi kumwe umusa. Asansana. Alright, Ivani. Ivani ufite imyaka ingahe? Nibyo. Imyaka myinshi. Ingahe? Murengeje 18. Ngo arigurukiye yihuta cyane ariko hari ikintu twe turi kubaza gaga gaga allo uto chafuta identity allo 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 atwe turakwemera witwa nduherere hehe imataka ego amazina imataka witwa nde imyaka ibyawe Imyaka yawe irenze 18. Cyane cyane. Wemere kunywa gatama? Eh. Ujya unywa agasembuye se? Reka nawe tukubwire. Yewe. Ndakwemera umusha. Asante sana. Atema. Uri mu biryogo se? Eh. Eh, aho hantu nahemera sana. Nzabageraho reka gaga kubaza ikibazo noneho nugitsinda nawe baguhe aka broke wimerere neza eh nakubaza ikibazo cyoroshye eh broke iva mu kiye gihugu eh iyi nzoga yitwa broke ikorerwa mu kiye gihugu ikorerwa mu kiye gihugu mu Buganda okay okay second chance Ikindi kibazo yagiye aravuga ati Alo BTNTV alo Ibugande Anyway, ako kantu tukababwira kujya gutaha tutazabarusha bloke oya turaza kubisobanura byose neza reka turangize kubaza ibibazo kuko nidutangira kuvuga ibisubizo turaba tubakopeje oya ni ikintu ibyo bibazo nuri ntabwo twagiye kubibaza Alo Hello bakwita nduherere hehe sister wanjye nitwe uherere hehe nitwe Arigendeye uyu nguyu nawe ariko abakobwa nje nibo nishakira cyane ko duhereza za blog bakwimura kwa kwa type de Umvise ziryoheye abakobwa Nabo rena soma ariko nkaza gusoma no gukora bimeze All right we need to play there na kugira ngo musi dufite abantu bavuye mu itsinda rya blog Brother Masaka Bruce Melody ndetse tukumwe na gaga nyine umwe mu bantu bakora marketing Hello BTM TV Hello bari kwiganirira reka tumukupe uyu nguyu tubanze twumve ko abatayari kwanza twumva abandi bantu ameze nk'uko bicisinzira Melody reka wenda tubanze turebe uyu mwaka ni umwaka wagizemo ibyishimo navuga ko ari ibyishimo ku ruhande rwawe w'umuhanzi ndetse hasohotse indirimbo yawe ihita igira miliyoni mu gihe gito cyane Bruce wowe nk'ishema ry'umuziki nyarwanda ububona mu myaka itanu ishize kugeza ubu ngubu urabona umuziki wacu kuva ari kugenda ibintu birakura kandi binarenga imipaka nkurikije uretse no mu myaka itanu niyo twavuga nko mu myaka itatu ishize uko umuziki wangana gasi kukinga n'ubu ngubu music industry irakura abantu bashyiramo ama cash byari bigoye ko ubona umuntu nka broker azagashyiramo ama miliyoni kugira ngo
bigende neza ariko uyu munsi abashoramari batangiye kubyumva mu bigaragara umuziki wacu uri kuvana hamwe ukagera handi ikindi nishimiye kurushaho nuko turi kugira abahanzi benshi bari kuba international mu myaka itanu iri imbere ndi kubona u Rwanda ruzaba ari izingiro ry'umuziki mwiza muri Afurika Icyo kintu mpita ntekereza hari abahanzi bakoze umuziki kera umubaza uti se umuziki w'ubu ngubu n'uwa kera bavuga ati umuziki wa kera wari umuziki ariko nanone ntitwabonaga abashoramari bawuzamo kandi icyo gihe bari bahari nabwo ubona ari igihe mpamvu ni iki kiri gukurura abashoramari kuza muri uyu muziki Imana imbabarire kuvuga icyo gisubizo umuntu yaguhaye umuziki wa kera wari umuziki None se ubu ni umuki umunsi nibwo bari gucuruza kuki bari gucuruza cyane kandi na kera bari bari ahantu hose aba abantu baca inzira none se ubuko tugenda muri kaburimbo tuza abazubatse kandi ni ishema ryabo kuba barubatse kaburimbo tukaba barahaye generasi iri imbere umwanya wo kugenda natwe ibi turi gukora si byo byiza bizaba ku muziki nyarwanda hari inzira turi guca hazaca amabi nyuma yacu rero abo bantu ngewe ndamubaha kuko icyo bakoze baduciriye inzira twe tuje duhura n'amahirwe ahari ubu tukanabifashwamo wenda no gukora cyane no kugira discipline mu byo dukora abo bantu ikintu bakoze numvaga cyagakwiye kubashimisha ntikibatere kuregreta kuko niba batushoramari batangiye kubibona ubu ngubu ndizera ko n'abana babo bari gukura ni ukuvuga ngo izo nzira baciye abana babo bazazinyuramo neza kurusha twebwe baciriye izo nzira natwe tuzaba twarongeye akacu kabisa ni na byiza cyane ariko kuko burya nta nubwo nta nubwo ari na ngombwa ko n'ubundi wa muziki wa kera ariwo tugumamo ubu ngubu generasiyo zo kugenda nyine ziba zihinduka urebye n'imibyinire ya cya gihe ubu ngubu abantu bari ngo nta muntu wari uzi kabisa ariko mu gihe tugiye gusubiza izi blok wenda tuzazitanga undi munsi kuko uno munsi ndabona abantu bameze nk'aho batazishaka bari gutsindwa cyane reka twakire ibintu by'ubukonje n'akavura nabyo buriya bitera reka twakire umuntu umwe meloda muremere na gaga bahite bikomereza nyine niba tumufite ku buhanga bw'ibyuma trésor baturebera ariko mu gihe tukinamutegereje twasaba gaga akagira noneho nka marketing manager muri block akagira ijambo abwira abanyarwanda na brand ambassador ategura ijambo agomba kubabwira kugira ngo iki cyo kunywa kibagere kunyoka ariko mbere yuko dusoza tunamugeraho reka mubaze akabazo alo umeze ute bakwita nduherereye he mushiki wanjye Kimironko ufite imyaka iri hejuru ya 18 wemerewe kunywa inzoga cyane rwose ufite cumi n'ingahe ikibazo kibuze cyane ikibazo kibuze ifunguka gute ifunguka na opena bigenda gute bayifungura gute blok bayifunguza iki bayifunguza iki opena iki oh ama inite ta kundi si blok reka yabishakaga yabishaka yafite ubushake wihangane wihangane ntibigenze neza reka dusoze twebwe n'abantu bacu mu ntara zose blok niyo ikibazo nari ngiye kubaza uyu mupapa ufite ubushobozi aduha andi muntu alo reka umuntu tumureke numva nawe ameze nk'akisinziriye cyane nari ngiye kubaza ndabona gagara umuntu w'umusore kugira ngo twumvikanishe uburyohe bwa blok ufite nk'ubushobozi bwo kwirenza uducupa tungane njyewe mubita ubucupa nk'umunani ariko icyiza kino nzoga ni inzoga mu gitondo ntabwo nta wa mufoka bya bindi ushobora kujya muri ofisi ukumva umuntu akinjira akagira ngo inzoga zamenekeye nta mufoka igira inzoga ushobora kunywa mu gitondo ukabyuka wigira mu kazi nta kibazo urumva ntabwo ari za nzoga zigukubita umutwe no kuweguruka umunani
Mbese bahorana amakarita mu rugo aho oya biterwa no duhari biterwa no duhari aho kuvuze neza gaga ijambo ryo kwamamaza ku banyarwanda vuba vuba niba ari imbere y'urutange ku muntu wifuza kurangura cyane cyane ko ari nayo mpamvu nyine uri hano icyo bibyo bita kumufasha kubona ahantu yakura nyine ibyo bintu ego dufite nimero ku buryo ugize ikibazo wenda uyikeneye utari hafi ku buryo twashobora kwihamagara deni tugahita tugukonekitinga ahantu hari umusibita wacu akabasha kuba yakugezaho uwo mwanya cyangwa se akaba yanakurangira adresi y'ahantu wayikura ego telefone ni 0788 0866 wakongera ukayisubira iyo nimero usubiramo 0788 0866 6 kabisa ngira ngo niba ari umuntu w'imwe wakoze ibyo bintu yabyumvisha melodi nka brand ambassador mama yuko itake nyine bya bintu bya usanzwe ukora neza nyine ntuyi babwira ukuntu ino nzoga imeho ngiriya aho ahubwo nk'umuntu w'umuhanzi kuko warungize umusizi n'umuntu w'umuhanzi reka ndirimbe kaga publicite ubundi mite niyimanukiye izindi kashi zanjye I wanna spend it on my favorite beer. Broken akupenda, yeah. Ikinyobwa kizima nigikwirurwa tubyaye. Murangure, munagure, Now utazi broke, nitera hangover. Nabyindarande, munwe mwizihirwe. Na kinyobwa na kimwe kiruta broke yanjye mu birori tunywa broke mu biruhuko kabisa munyakazi wakabeje cyane mwumvishe unaririmba umwana ari gukora amafaranga jacobine ciano jacobine nawe ugomba kwibuka nanjye ni gukora amafaranga by the way uvuga se we ni muntu ki reka mbashimire bantu banjye byari by'agaciro ku bana bamwe hano ibihembo ngiye mfite ibihembo byinshi ngendana kuko broke mu masezerano twagiranye harimo ko ntazabura icyo kunywa cyangwa icyo guha abantu banjye rero umuntu ukunda Bruce Melody by'umwihariko ukaba unywa broke tuzajya duhura nkuganirize nk'ibi twaganiraga hano n'insangura itayari nkuremere nimanuki dufite ama t-shirt dufite udupfukamunwa dufite n'icyo kunywa ni ibintu byoroshye byose kumbonana rero aho tuzahurira hose ukaba uzi ko hari igitekerezo ufite kuri broke uhita umbwira uti yewe niyo umuntu yaza akakwibwira ati mu buryo aza kanete ziza gutya ibiciro n'ibi ntibi uzahita umuremera ariko nanone bitewe n'ukuntu nabafite ibibazo bike hari nk'igihe baba bari kukwishyuza umuntu agahita aza kukubwira ngo broke cyangwa uri kwishyuza byose birashoboka yes kabisa ariko umuntu wese tuzajya duhura meze neza rwose nawe nzajya umeze neza kabisa alright reka nanjye mashimire abantu mwese twabanye kuva akwisa kumwe n'ebyiri byari by'agaciro muri the play kubana natwe nyine yari blessed jacobin ndetse na dj colom trésor blessa blessa